Amazina yanjye nitwa Jean David Niyigena, ndi umunyeshuri wiga muri Greenland Film and Television School muri Department ya Filmmaking. Naje mu by'ukuri ntafite ubumenyi bwibuhagije kuri filmmaking, ariko nagize umwanya wo kwiga no kubana na mentor, nungukamo byinshi, narinzi mu kubera ko nagari ubwa mbere wenda nari nkoze kuri kamera, ariko hari ibintu byinshi ntari nzi nabashije kumenya. Rero byambereye umuyoboro mwiza wo kwagura ubumenyi bwo gukora filme. Muri production ya filme, kubera ko ariyo naje kwiga, na hari harimo kwandika filme, twize kwandika filme, twize ibice bigize filme, twize kuzishootinga, twiga ku bijyanye na sound, ko uko akora sound, twiga ku bijyanye na lighting uri kuri set, tunakoraho filme yacu nka class yacu. Rero byari ibintu byiza kubera ko twagiye dukora ama practice izo filme, nitwebwe twayishootinge, nitwebwe twayikoreye. Rero byari byiza, twakoze practice, twarazikameye, twarazeditinze, cyane ko natwe twari twarazanditse, twari twaranditse iyo filme. Rero twizemo ibintu byinshi bitandukanye bijyanye no gukora filme, kandi byiza bikenewe. Muri production y'iyo filme twakoze yitwa Sign of Silence, aho nabaga ndi gukina nk'umu actor, ahandi nkaba ndi umudiyopi, aho ntakinaga nabaga ndi gufirma, aho nabaga nyine mu birumvikana ko nabaga ndi gukina abagenzi banjye babaga bari kumfirma. Ndateganya kwikorera ibintu byinshi bitandukanye muri kariyeri ya filme, kuzanamo change improvement, kubera ko nabonye ko bishoboka. Naratinyutse, nabonye ko bishoboka ko ushobora gukora filme, ushobora gukina na filme kandi unayikora. Muri make hazabamo gutanga umusanzu muri filme nyarwanda, ndetse no kuba nanjye ubwanjye nakikorera filme nka directinga, nkanayiyandikira. So rero numva nshobora kugira icyo nikorera ku giti cyanjye ku bijyanye na filmmaking. Umuntu uri hano hanze mu buzima busanzwe ushaka kuza kwiga filmmaking muri Greenland, ni ahantu heza, ni ishuri ryiza ukwiye kwigamo. Birashoboka ko urota gukora filme, birashoboka ko utekereza gukora filme, hari ibitekerezo byo ugira ukumva wakwandika filme. Ni ikaze muri Greenland Pictures, mu by'ukuri barakwigisha neza kandi uzagira ubumenyi buzatuma uba competitive ku isoko ry'umurimo.